Red Blue JD. Mu mwaka wa 2015 byari ibyishimo bidasanzwe ku bana bahuje ibitsina muri Amerika nyuma y'uko urukiko rw'ikirenga rwemeje yuko byemewe n'amategeko ko bemerewe gushyingiranwa. Related purposes. That's it. Inzu ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika White House muri icyo gihe yarimo Barack Obama yakijwe amabara y'umukororombya nko kwerekana yuko bifatanyije n'abano bantu. Umukororombya ni ikimenyetso cya LGBT rero rikaba ari izina rikunze gukoreshwa kuri bano bantu cyane, aho ino L isobanura abalesbienne, ino G igasobanura abage, ino B igasobanura bisexual, naho ino T ikaba isobanura transgender. Umukororombya rero akaba ari ikimenyetso cyabo kizwi cyane. Iri bendera ry'umukororombya ribaranga rikaba ryarakozwe na Gilbert Baker mu mwaka w'1978, ariko sinanone ushobora kwibaza uti ni ukubera iki ari umukororombya bahisemo mu bimenyetso byose byari bihari byashoboraga gukoreshwa. Wanakwibaza uti se ni ukubera iki atarandi mabara yahujwe. Iri bendera rero rifatwa nk'ishema rya LGBT ryahimbwe mu mwaka w'1978, aho ryahimbwe na Gilbert Baker nk'uko tumaze kubibona. Uyu nguyu rero akaba ari umwe mu bantu baharaniraga uburenganzira bw'abana bahuje ibitsina. Ni ibendera rero ryahindutse uko imyaka yagiye ihita, aho imiterere y'iki gihe ifite amabara 6 ariko umwimerere waryo ukaba ufite amabara 8. Buri bara rero rikaba ryaragendaga rifite igisobanuro cyaryo. Ibara rya pink cyangwa se ry'iroza ryasobanuraga imibonano mpuzabitsina, ibara ry'umutuku ryasobanuraga ubuzima, ibara rya orange rigasobanura gukira, ibara ry'umuhondo rigasobanura imirasire y'izuba, ibara ry'icyatsi rikaba ryarasobanuraga kamere yawe, ibara rya turquoise rikaba ryarasobanuraga ibitangaza, ubururu bwo ukaba bwarasobanuraga amahoro, mu gihe ibara rya violet ryasobanuraga ibyiyumvo. Kugeza mu mwaka w'1979 ibendera ryashyizwe mu mabara 6 kubw'impamvu zifatika kandi zitandukanye. Irangi ry'iroza ryaje guhenda cyane, hanyuma ubururu ndetse na turquoise bita bihuzwa bihinduka ubururu bumwe. Hamwe n'aya mabara 6 rero kino kikaba ari ikimenyetso cy'abaryamana, abakundana ndetse n'abana bahuje ibitsina. Nyuma y'uko ririya tegeko ryemejwe mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni ibintu bitavuzweho rumwe ku isi yose, aho ibihugu byinshi byiganjemo abayisilamu, ibihugu byinshi byo muri Afurika, abantu benshi barakaye bati rwose ntabwo byari bikwiriye. Bamwe baribajije bati ni gute igihugu nka kiriya gishobora kwemera ku mugaragaro yuko abantu bashobora kubana bahuje ibitsina. Ushobora kuba kugeza muri aka kanya uri umwe mu bantu banga cyane abana bahuje ibitsina. Birashoboka yuko kandi waba uri umwe mu bantu bitagize icyo bitwaye. Biranashoboka yuko kandi waba uri umwe muri bo, aho binashoboka yuko mu muryango wanyu mushobora kuba mufite umwe muri aba bantu. Ese koko reka muri aka kanya twibaze tuti birakwiriye yuko ubutinganyi bubaho? None se wumva muri wowe uriya muntu uteye kuriya ari wowe wabyiteye, cyangwa gutekereza yuko ari kuriya yavutse yisanga nk'uko nawe wavutse umeze gutyo wibona kandi nta ruhare na zero wabigizemo? Twifashishije ibitangazamakuru bitandukanye birimo familydoctor.org, insider.com, dosomething.com, Wikipedia hamwe n'igitabo cyera cya Bibiliya. Uyu munsi nibyo tugiye kuganira. Ese Bibiliya ivuga iki ku bantu babana bahuje ibitsina? Irabyemera cyangwa irabihakana? Ese siyanse ikurikiza imiterere y'umuntu iyo hari icyo yabivugaho? Ngwaye ikaze muri kino kiganiro nashobora gutangira nakwibukije yuko turi kumwe na Eric Tech, aho rero ushobora kumusanga cyangwa se kumugana mu gihe cyose wifuza ibikoresho byiza cyane by'ikoranabuhanga. Ni ku giciro cyiza kandi akaba bigukorera mu kanya nk'ako guhumbya. Wanamamagara kuri izo nimero cyangwa se ukamusanga akorera hagati y'isoko na sitasiyo bya Kimisagara, kimwe no mu nyubako yo kwa Rubangura. Uri kuri Red Blue JD, ndetse mu gihe wifuza gukorana natwe ukaba waduhamagara kuri izo nimero. Njye mugiye kubana muri iki kiganiro nk'ibisanzwe ndabayo Yvette Sandrine. Amaterme cyangwa se amagambo akunze gukoreshwa cyane n'ibintu byerekeranye no kubana abantu bahuje ibitsina ni amagambo dusanga cyane mu rurimi rw'icyongereza. Ano magambo rero turi buze kubanza tuyababwireho gakeya kugira ngo tuze kubana mu kiganiro, ariko kandi wabashije kubisobanukirwa. Reka duhere ku ijambo sex orientation. Ugenekereje wavuga yuko kino ari icyerekezo cy'imibonano mpuzabitsina ku muntu. Ibi ngibi rero bikaba bivuga igitsina cyangwa se ubwoko bw'abantu umuntu akunda cyangwa se akururwa nabo ugendeye ku buryo bateye. Uri umulesbienne niba uri umukobwa ariko kandi ukaba ukururwa n'abakobwa bagenzi bawe.
uri umuge rero niba uri umuhungu ariko kandi ukaba ukururwa n'abahungu bagenzi bawe. Aba heterosexual ni abantu bakundana n'abantu batandukanye igitsina. Niba uri umukobwa ukaba ukunda abahungu uri umu heterosexual, cyangwa se niba uri umuhungu ukaba ukunda abakobwa. Ijambo straight rikaba ariryo jambo rikunze gukoreshwa cyane. Uri umu bisexual niba ukunda kandi ugakururwa n'abantu b'ibitsina byombi. Uri umu pansexual niba ukunda abantu utagendeye ku bitsina byabo cyangwa se nanone aho babarizwa, ahubwo niba bakundira gusa imico yabo. Uri umu asexual niba nta bwoko bw'igitsina na bumwe bugukurura. Amahitamo y'umuntu cyangwa se sexual preference ni ubundi bwoko buranga abantu mu byerekeranye n'imibonano mpuzabitsina. Ibi ngibi rero bikaba bivuga yuko hari abantu urugero bakunda abantu barebare, abandi bagakunda abantu bagufiya, abandi bagakunda abafite imisatsi y'umweru, abandi bagakunda abantu b'ibikara, mu gihe hari n'abantu bakunda abantu b'inzobe cyane. Mu gihe cyose rero uri umuntu ufite sex preference iri hejuru cyane, ukaba udashobora kujya ku ruhande rw'abantu ushobora gukunda. Ahangaha niho uzasanga umuntu yarakundanye n'abantu barebare mu buzima bwe bwose, adashobora gutereta cyangwa se kwifuza cyangwa se kugira andi marangamutima iyo ari yo yose umuntu mugufi mu buzima. Ni naho uzasanga rero hari abantu badashobora gutereta abantu bafite imisatsi uburyo bwose yaba ameze, mu gihe cyose waba ufite umusatsi udashobora gukundana n'uwo muntu. Reka noneho tugaruke ku kibazo abantu benshi bakunze kwibaza, kinakunze kugibwaho impaka cyane. Iki ngiki rero ni ikibazo cya gender identity, aho gender identity cyangwa se nanone irangamuntu y'igitsina cyawe ishobora kuba itandukanye n'igitsina cyawe mu by'ukuri. Ibi ngibi ni ibintu abantu benshi badakunze kumva, ariko siyanse ikaba yaramaze kwerekana yuko ari byo. Ibi ngibi rero wabisobanura ute? Ese ni gute byakozwe? Gender identity isobanura uburyo umuntu ashobora kwibona anakurikije imbere muri uko yiyumva. Birashoboka yuko wiyumva bitandukanye n'uko wibona inyuma. Ibi ngibi ntabwo ari ibintu abantu bose bashobora gusobanukirwa. Hari uburyo umuntu ashobora kwiyumva bijyanye n'igitsina cye, aho ndetse ari n'uburyo umuntu ashobora kwiyumva bitandukanye n'igitsina. Siyanse isobanura yuko hari uburyo umuntu ashobora kumva ari umukobwa ariko kandi inyuma hagaragara igitsina cy'umugabo, ngo ari n'uburyo rero umuntu ashobora kwiyumva nk'umugabo ariko kandi inyuma hagaragara igitsina cy'abagore. Ibindi rero bisanzwe byo ni uburyo umuntu yiyumva bijyanye n'igitsina. Ibi ngibi bijyanye n'uburyo umuntu yiyumva bijyanye n'igitsina akaba ari nabyo bintu bikunze kugarukaho cyane, ari nabyo bintu biranga abantu benshi cyane ku isi kugeza none. Uvanyemo n'ibi ngibi, hari abashakashatsi biga ku mibonano mpuzabitsina y'abantu, aho bemeje ko icyerekezo cy'imibonano mpuzabitsina cyangwa se sex orientation gishobora gukura ndetse no guhinduka mu buzima bw'umuntu, aho uburyo wavutse bushobora kuzahindura uko uzagenda ubona ibintu, ndetse n'uko imyaka izagenda ihinduka nabyo bikaba bishobora kuzaguhindura. Kugira rero ibyiyumvo cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina n'umuntu mudahuje igitsina bikaba bidasobanura byanze bikunze yuko uri umu homosexual cyangwa se ngo bigusobanure nk'umuge cyangwa se umu lesbienne. Birasanzwe cyane yuko ngo abantu bashobora kwifuza kugerageza kuryamana nabo bahuje ibitsina, cyane cyane iyo bageze mu myaka y'ubugimbi. Ibi ngibi rero ngo bikaba ari ibintu bikunze kubaho cyane mu gihe cy'ubwangavu, aho byibura ngo abantu barenze 50% bya buri muntu wese ku isi muri kino gihe cye cy'ubwangavu aba yarumvise akuruwe cyane n'abantu bahuje ibitsina. Bikaba bisobanuye ko 1/2 cy'abantu batuye ku isi uru rugero ari urugero rwabaye mu buzima bwabo. Ushobora kwibaza uti ni ikihe kintu gitera kwerekeza ibyiyumviro byawe by'imibonano mpuzabitsina ahantu hadasanzwe hasanzwe? Abahanga batandukanye ku buzima bavuga yuko mu ikorwa ry'umwana akiri mu nda ya nyina hari igihe ibinyabutabire bizagena yuko umwana azitwara namara kuvuka biba byinshi kuri we kandi ntibijyane n'igitsina. Aba bahanga rero bakaba bavuga yuko ngo byakabaye byitwa ikibazo mu mikurire y'umwana mu nda ya nyina, ariko kandi kubera ko umuntu avuka ari muzima nta kindi kibazo afite, ibi ngibi ngo bikahita bireka kwitwa ikibazo. Ahangaha rero bigahita bisubiza ikibazo cya mbere abantu bakunze kwibaza cy'uburyo umwana ashobora kuvuka ari umukobwa ariko kandi agakunda abakobwa bagenzi be kandi akanitwara nk'umuhungu cyane. Ni kimwe kandi n'uburyo hari umwana ushobora kuvuka ari umuhungu ariko kandi bikazarangira yitwaye nk'abakobwa cyane akanakunda abahungu bagenzi be, muri we yiyumva yuko rwose ari umukobwa. Ubushakashatsi bwa siyanse buracyavuga yuko hari izindi mpamvu nyinshi zishobora kubitera. Aba bahanga kandi banavuga yuko na nyuma y'uko umuntu avuka, imibereho ye, uburyo yitwara ku giti cye ndetse n'ibintu akunda, abantu bagendana nawe, kimwe muri ibyo ngibyo cyangwa se byivanze bishobora gutuma umuntu yitwara bitandukanye n'igitsina cye. Icyerekezo cy'imibonano mpuzabitsina cyangwa se sex orientation nubwo bitewe n'ahantu bishobora kwitwa inenge, nyamara ntabwo ari indwara cyangwa se ngo bibe ikibazo cyo mu mutwe w'umuntu. None se kugeza none ari inama abantu bagirwa mu gihe baba bateye batya?
niba uri umwe muri aba bantu nk'uko siyansi ikomeza ibivuga, ugomba kugerageza kudahangayikishwa n'ubuzima, warangiza ukavugana n'abantu wizeye, mu bo waganira nabo rero harimo umuryango wawe, inshuti zawe, abaganga bawe cyangwa se abajyanama bawe. Aba ngaba rero gusa nibo bashobora kugufasha gutunganya ibitekerezo byawe ndetse n'umutima wawe, kandi bikagutera kumererwa neza cyane ukumva utari wenyine. Hari interuro yitwa coming out, ikaba ari interuro ikoreshwa cyane n'abantu bantu. Ese ino nteruro yabisobanura iki? Ni interuro cyangwa se inzira yo kubwira abantu ibyerekeranye n'uko wiyumva, kubera yuko nyine uba udateye cyangwa se ngo umere nk'abo bantu. Iyi rero ikaba ari inzira ishobora kuba yoroshye cyangwa se ikomeye cyane bitewe n'ahantu uri, kimwe n'abantu ugiye kubibwira. Igihe, uburyo ndetse n'ububwira ibijyanye n'imyumvire yawe ku gitsina, bikaba byose ari icyemezo cyawe. Ni byiza rero yuko uhitamo abantu wiyumvamo cyangwa se wizeye akaba aribo ubasha kubibwira. Ni ngombwa kandi kumenya yuko kubibwira abandi ariyo nzira yonyine izakorohera kandi ikaba izagufasha kubyakira. Niba wumva udashobora kubibwira ababyeyi bawe, vugana n'inshuti cyangwa se undi muntu wizeye. Biranashoboka cyane yuko abantu basanzwe babizi yuko ari gutyo uteye, icyo bategereje ari igihe cya nyacyo cy'uburyo uzabohoka hanyuma ukabasha kubibabwira. Nubwo nyamara siyanse yemeza ko abantu babana bahuje ibitsina, abakundana cyangwa se abaryamana babihuje ari ibintu bisanzwe, nyamara ariko mu by'ukuri hari ibintu byo gusuzuma. Hari ikintu cyitwa homophobia, bukaba ari ubwoba bukomeye cyane, urwikekwe cyangwa se ivangura rishingiye ku bantu babana bahuje ibitsina, barimo abaresbienne cyangwa se abage. Homophobia rero bukaba ari ubwo umuntu agira cyane yabona bene uyu muntu rwose akumva aramutinye. Umuntu ubatinya, umuntu ubanga cyangwa se umuntu utabasha kubakira, nawe ntabwo ari ikibazo cye kubera yuko nyine aba afite kiriya kibazo. Ibi ngibi bikaba biterwa n'ahantu yakuriye, bikaba biterwa n'uburyo yarezwe cyangwa se uburyo bwe bwa kamere bwo kubasha kumva ibintu. Homophobia rero ikaba ari indwara yibasiye abantu benshi ku isi, ndetse kandi harimo n'abantu batabizi. Urugero, harimo umuntu ushobora kuba yafunguye kino kiganiro ariko yakumva tugiye kuvuga ku bantu babana bahuje ibitsina, ako kanya akahita agifunga. Uyu nguyu ni akabuza, akaba afite homophobia. Reka rero mu kanya gatoya tuze tugaruke maze turebere hamwe ibintu bidasanzwe birebana na bano bantu. Mirongo ine na kabiri ku ijana by'abantu babana bahuje ibitsina ku isi bavuga yuko batabayeho bisanzuye. 80% by'urubyiruko rw'abana bahuje ibitsina babana n'ikibazo cyo kwigunga bikabije. Abanyeshuri 6 mu 10 bakunda abo bahuje ibitsina bavuga yuko bumva bafite umutekano mukeya igihe cyose bari ku ishuri kubera uko biyumva. 90% by'ingimbi bakunda abo bahuje ibitsina babasha kubivuga bwa mbere binyuze mu nshuti zabo magara. Politiki ya Don't Ask Don't Tell yabuzaga abantu bakundana, aba bana cyangwa se abaryamana bahuje ibitsina kujya mu gisirikare cya Amerika ndetse no gukorera ku mugaragaro. Yaje kuvanwaho rero mu mwaka wa 2011, ariko kugeza none abantu babana bahuje ibitsina ntabwo baremererwa gukorera ku mugaragaro. Tel Aviv ni wo mujyi ku isi ubamo abantu babana nabo bahuje ibitsina benshi cyane kuruta ahandi. Ni mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika aricyo gihugu gifite abantu benshi cyane babana nabo bahuje ibitsina. Reka muri aka kanya twibaze tuti, ese gukundana, kubana cyangwa se kuryamana n'umuntu muhuje igitsina byaba byemewe mu Rwanda? Nkuko twabibonye dutangira, kwiyumvamo umuntu muhuje igitsina bishobora guterwa n'imisemburo y'umuntu cyangwa se hormone, ndetse bikaba byanaterwa na sosiyete umuntu abatuyemo. Ibi ngibi rero byanze bikunze nkuko biba ahandi hatandukanye ku isi, no mu Rwanda ntabwo byabura, bivuze yuko abakundana bahuje ibitsina rwose byanze bikunze bahari. Kugeza ubu ngubu ariko amategeko y'u Rwanda ntabwo yemera cyangwa se ngo agire icyaha kuryamana kw'abahuje ibitsina. Gusa ariko umuryango nyarwanda uracyatsimbaraye ku muco ku bijyanye n'ubutinganyi, ku buryo kugeza none bifatwa nko kwica umuco cyangwa se nk'ikintu kidasanzwe mu Rwanda. Ikindi kandi mu ishyingirwa rikorerwa mu irangamimerere nko mu murenge aho bigisha ibijyanye n'amategeko, bavuga yuko ishyingiranwa ryemewe ari iry'umugabo ndetse n'umugore. Hanyuma mu gihugu cy'igituranyi cya Uganda naho hari uburyo bafata abantu babana bahuje ibitsina. Byigeze no kugeraho perezida w'iki gihugu Yoweri Kaguta Museveni avuga yuko umuntu wese uzafatwa aryamana n'uwo bahuje igitsina azahabwa igihano cya burundu. Nyuma rero amashyirahamwe aharanira uburenganzira bw'abaryamana bahuje ibitsina muri Uganda akaba yaragejeje ikirego mu rukiko rw'itegeko nshinga, aho yasabye yuko iryo tegeko ku kanya ryakurwaho. Iri tegeko rero rikaba ryari ryashyizweho umukono na perezida wa Uganda Yoweri Museveni, aho ryahanishaga abatinganyi igihano cya burundu kandi rigakangurira abaturage ba Uganda kumenyesha ubuyobozi byihuse mu gihe cyose babonye ibikorwa by'ubutinganyi. Abaharanira uburenganzira bw'abantu babana bahuje ibitsina rero bavuze ko iri tegeko ryanyuze mu nteko ishinga amategeko nta bujyanama bw'abahanga mu mategeko bubayeho nk'uko ibiro ntaramakuru by'Abafaransa AFP byari byabitangaje.
Imiryango 10 rero irimo ibiri iharanira uburenganzira bwa muntu muri Uganda icyo gihe yavuze yuko ayo mategeko anyuranye n'itegeko nshinga ribuza kuvogera ubuzima bwite bwa muntu, rikabuza ivangura ndetse n'ihohoterwa ry'abantu. Umuvugizi w'abatanze ikirego Nicolas Opio yashimiye kino kirego batanze maze aravuga ati abacamanza nibaramuka bemeje yuko inteko ishinga amategeko yemeje iriya tegeko mu buryo budahwitse rwose rizavanwaho nta kabuza. Abagize itsinda ry'imiryango rero ryatanze ikirego bakaba baravugaga yuko babitewe n'ubwiyongere bukabije bw'abatinganyi batabwaga muri yombi ndetse n'ubugizi bwa nabi bwabakorerwaga. Icyo gihe rero wari umunyamabanga wa leta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika John Kerry nawe akaba yaragereranyije itegeko rihana ubutinganyi muri Uganda n'iryarwanyaga Abayisiraheli ryashyizweho n'abanazi mu gihugu cy'Ubudage. Nyuma y'iri tegeko kandi Amerika ako kanya yahise ihagarika zimwe mu mfashanyo yageneraga Uganda maze ihita inabuza bamwe mu bayobozi b'icyo gihugu kuzayikozamo ikirenge. Hari ubundi bushakashatsi kandi bwari buherutse gukorwa ku bufatanye na Human Rights Watch ndetse na Amnesty International aho bwagaragaje ko abana bahuje ibitsina muri Uganda bahuye n'ibyago bikomeye cyane kuva ariya tegeko ryashyirwaho. Bamwe rero ngo barafunzwe, abandi birukanwa mu kazi ndetse abandi bakaba barishwe nabi cyane. Agataho kandi nyuma y'ibingibi byose kino gihugu cya Uganda kikaba cyaraje kuvanaho ririya tegeko maze ibintu bitabisubira nk'uko mbere byari bimeze. Igihugu cya Zimbabwe nacyo ni kimwe mu bihugu byamaganye cyane ubutinganyi by'umwihariko ku ngoma ya Robert Mugabe. Ubwo Obama rero yavugiraga abatinganyi akavuga yuko byemewe, akavuga yuko ari ngombwa kandi kubaha uburenganzira bwabo. Robert Mugabe wari perezida w'igihugu cya Zimbabwe yaravuze ati reka nkubwire rwose niba ngombwa nzajya Washington DC maze mfukame imbere ya Obama mubwire ni suzambere umugore. Ntabwo rwose ubutinganyi ari ikintu cyemewe, ni ikintu kigomba gucibwa, ntabwo ari ikintu kizima. Uvanye mu ibyo bihugu rero hari ibindi bihugu byinshi bitandukanye ku isi aho kuryamana n'umuntu muhuje igitsina ari icyaha gitajyanishwa kwicwa ako kanya. Muri bihugu rero twakubwira nk'igihugu cya Misiri, igihugu cya Pakistani, igihugu cya Iran, igihugu cya Iraq ndetse n'ibindi bihugu byinshi cyane bitandukanye byiganjemo abayisilamu. Ibyerekeranye no kubana, gukundana cyangwa se kuryamana ko bahuje ibitsina, uramutse ubitekereje uri muri kimwe muri ibyo bihugu nta hantu namwe waba utekereje ibintu bitandukanye no kwiyahura. Kugeza ubu ngubu ariko nubwo kuryamana ko abantu bahuje ibitsina ari ibintu siyansi yemera, akaba ari n'ibintu rwose bigaragara yuko bibaho cyane. Hari n'abavuga yuko ngo ari turufu yo kwaka ubuhungiro, ko hari n'abasigaye babikora rwose atari na gutyo bateye muri kamere yabo. Bamwe mu bapasiteri bo hirya no hino ku isi bavuga yuko ubutinganyi bugamije kurimbura isi, abandi bakavuga yuko hari abasigaye babyitwaza kugira ngo bake ubuhungiro mu bihugu bikomeye cyane ku isi kugeza ubu. Ibihugu bikomeye rero ku isi kugeza none by'umwihariko ibigera kuri 20 bikaba byaramaze kwemera ubutinganyi. Muri ibi ngibi twakubwira igihugu cya Argentine, igihugu cya Denmark, igihugu cya Hollande, igihugu cya Afurika y'Epfo, Ububirigi, Ubwongereza, Iceland, New Zealand, Espagne, Brazil, Finland, Irlande, Norvège, Suède, Canada, Ubufaransa ndetse na Luxembourg. Mbere yuko tureba iki jambo ry'Imana rivuga kuba bana, kubakundana cyangwa se kubaryamana nabo bahuje ibitsina, reka maze nkubwire yuko hari abastar cyangwa se hari ibyamamare bitandukanye byavuzwe ko kugeza none babarizwa muri LGBT cyangwa se bamwe bakaba ari abarisbienne, abandi bakaba ari abage, abandi bakaba ari abatransgender, mu gihe abandi bo bakundana kandi bakanaryamana nabo bahuje ibitsina. Muri abangaba twakubwira Miley Cyrus aho yavuze yuko ngo akurwa n'imico y'umuntu atitaye ku gitsina cye, aho ndetse ngo ari n'ibintu ashyigikiye cyane. Harimo kandi Tim Cook, uyu nguyu akaba ari umukuru w'uruganda rukomeye ku isi rwa Apple, aho ku itariki 30 Ukwakira umwaka wa 2018 Tim Cook yavuze yuko ari umwe mu bantu baryamana bahuje ibitsina. Mu by'ukuri rero akaba ari umuge. Ibi ngibi yabitangarije ikinyamakuru Bloomberg Business aho yavuze ati nishimiye ko umwe mu bantu baryamana bahuje ibitsina, ndatekereza yuko ari imwe mu mpano zikomeye Imana yampaye. Harimo kandi umuhanzi Sam Smith aho uyu nguyu nawe adatinya kwerekana yuko rwose ari umutinganyi. Mu bandi rero banahinduje ibitsina byabo harimo witwa Caitlyn Jenner, uyu nguyu akaba yarahoze ari umugabo aho mbere yitwaga Bruce Jenner. Hakabamo kandi Ellen, uyu nguyu akaba ari umugore w'umunyamakuru ukunzwe cyane kandi unazwi cyane mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uvanye mu bantu ba star hari n'indirimbo nyinshi zitandukanye zagiye ziririmbwa kandi zose zigamije kwerekana yuko bano bantu rwose bashyigikiwe cyane. Muri izi ngizi twakubwira Firework ya Katy Perry, Him ya Sam Smith, It is him I love. It is him. Dancing on My Own ya Robin, I'm Coming Out ya Diana Ross, Born This Way ya Lady Gaga, True Colors ya Cyndi Lauper ndetse n'indirimbo y'umuhanzikazi Taylor Swift yitwa You Need to Calm Down. Reka rero tugaruke ku ijambo ry'Imana. Ese ijambo ry'Imana rivuga iki ku bantu baryamana bahuje ibitsina?
reka duhere ku kuryamana bisanzwe hagati y'abantu. Ibi ngibi byo bisa naho rwose ari ibintu Bibiliya ishyigikiye. Mu Baheburayo igice cya 13 umurongo wa 4 haranditse ati kurongorana kubawe n'abantu bose kandi kuryamana ko barongoranye he kugira ikikwanduza kuko abahehesi n'abasambanyi Imana izabaciraho iteka. Ayandi magambo dusanga mu gitabo cy'Itangiriro rero igice cya 2 umurongo wa 24 aragira ati nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata bombi bakaba umubiri umwe. Ikindi rero kigaragaza yuko Bibiliya ishyigikiye imibonano mpuzabitsina, naho muri Yesaya igice cya 34 umurongo wa 16 hagaragaza yuko Imana yageneye buri muntu yaba ari umugore cyangwa se umugabo uwo bakwiranye kuzabana. Iri jambo rikaba rigira riti nimushake mu gitabo cy'Uwiteka musome, nta na kimwe muri ibyo kizabura, nta kigore kizabura ikigabo cyacyo, kuko Uwiteka ari we ubitegekesheje akanwa ke kandi umwuka we akaba ari we ubiteranije. Nubwo Bibiliya ariko ishyigikiye imibonano mpuzabitsina y'uko ikorwa hagati y'abashakanye, ikaba inarwanya yivuye inyuma ubusambanyi kandi ngo ababukora bakaba batazagera mu ijuru. Abefesi igice cya 5 umurongo wa 3 haranditse hati ariko gusambana n'ibyonona byose no kurarikira ntibikavuge rwose muri mwe kuko ntabwo bikwiriye abera. Mu gitabo cya mbere Pawulo yandikiye Abakorino igice cya 6 umurongo wa 18 naho haravuga hati muzibukire gusambana, ibindi byaha byose umuntu akora bikorerwa inyuma y'umubiri, ariko usambana abakoze icyaha cyo mu mubiri we. Hari amasomo kandi nayo yabaye ikimenya bose akoreshwa na benshi hagamije kwerekana yuko Bibiliya yabishyigikiye ubusambanyi, ariko kandi nyuma yo kuyasoma iyo uri umuntu usesengura usigara wibaza uti byaba ari byo. Mu Migani igice cya 3 umurongo wa 27 kugeza ku wa 28 haranditse hati abakwiriye kubona ibyiza ntukabibime niba bigushobokera, ntukarerege mugenzi wawe uti genda uzagaruke ejo mbiguhe kandi ubifite iruhande rwawe. Mu Bakorino ba mbere igice cya 7 umurongo wa 5 naho haranditse hati nimukimane keretse hari musezeranye igihe kugira ngo mubone uburyo musenga. Tugarutse noneho ku ngingo yerekeranye n'iby'ubutinganyi uburyo Bibiliya bisobanura, reka duhere mu gitabo cya mbere cy'Abakorino mu gice cya 6 umurongo wa 9 kugeza ku wa 11 haranditse hati nimuzi yuko abakiranirwa batazaraga ubwami bw'Imana, ntimwishuke, abahehesi cyangwa abasenga ibishushanyo cyangwa abasambanyi cyangwa abatingwa cyangwa abagabo bendana cyangwa abajura cyangwa abifuza cyangwa abasinzi cyangwa abatukana cyangwa abanyazi, bene abo ntibazaraga ubwami bw'Imana. Kandi bamwe muri mwe mwari nkabo ariko mwaruhagijwe, mwatsindishijwe n'umwuka w'Imana yacu mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Abalewi igice cya 20 umurongo wa 13 haranditse hati umugabo natinga undi bombi bazaba bakoze ikizira ntibakabure kwicwa. Abalewi igice cya 18 umurongo wa 22 haranditse hati ntugatinga abagabo ni ikizira, ntukaryamane n'itungo ryose cyangwa se n'inyamaswa yose. Nyuma yo kumva ibyo ngibyo byose ariko hari n'ijambo ryanditse mu gitabo cy'Abaroma mu gice cya 2 umurongo wa 1 rivuga riti nicyo gituma utagira icyo wireguza wa muntu ucira abandi urubanza, ubwo ucira undi urubanza uba watsindishirije, kuko uwo mucira urubanza ukora bimwe n'ibyo akora. Hari abavuga yuko rero mu by'ukuri ibintu by'Imana bitagakwiriye guhuzwa n'iby'isi, kuko umuntu yahisemo kimwe muri ibyo aricyo cyonyine aba agomba kugenderaho. Byashoboka yuko rero ari uyu nguyu wivugiye ibintu byoroshye kurenza guhora abantu benda kurwana bashaka kuvanga ibintu bitavangika mu by'ukuri. Reka mbere yo gusoza nawe ngusabe kuza kudusigira igitekerezo aho uri buze kudusubiza bino bibazo byonyine bikurikira. Utegereza iki ku bantu baryamana, abakundana ndetse n'abana nabo bahuje ibitsina? Ikibazo cya kabiri, ese utekereza yuko ari bo mu by'ukuri baba barabyiteje? Ikibazo cya gatatu, hari umuntu uzi mu buzima bwawe wavutse ari umuntu uryamana nabo bahuje ibitsina ariko nyuma bikaza kurangira, ariko kandi ntibinakubuze kuba waduha igitekerezo ku bindi byose utekereza. Wakoze cyane kuri uyu mwanya wawe wafashe warangiza ukadukurikira, naho utaha aho wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo.
abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Bakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi bara kimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD itaraza? Bakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Red Blue JD.